Ko ntabwo papa yakubita mama ndeba. Yeah, ihangane. Ihangane kabisa. Papa, niyo Ntabwo mpamvu- byoroshye, ariko just nyine ihangane. Niyo mpamvu Nibwo buzima. nemera nkababarira mu mujyi wa Kigali, man. Bambona nyine bakamfata nk'umusazi. Urabifite ahantu byavuye. Bakamfata wenda uko yamfasha, yamfasha bitewe n'umutima we, kuko nimba narahindutse nkanava no mu butinganyi nkagira ute, sibyo? Bakabewe nabyo ndanabishimira n'abanyarwanda babigizemo uruhare. Ubu ngubu kuva uriya mugore twatandukana, ndimo kwikorera ikiyede, umpaye akazi k'ubukarani nkabukora, buri kimwe cyose ngenda gikora kugira ngo ndebe ko nabaho nkirarira ingangi, kuko nta mafaranga ndabona yo kuba nakodesha inzu. Duherukana n'ubundi ufite igikomere, n'ubu duhuye n'undi gikomere ugifite. Byagenze gute ese? Byarakomeye, cyaje kugukomerera kuki mbona n'ubundi kigihari? Kamera ugenda ukibereka. Iki gikomere, impamvu kikihari, nyine kiratonekara. Ureba iyo nikoreye nka beto, nikoreye igikarayi, hari igihe nyine gikuraho kikongera kikahashishura agakomera. Kandi ubonye ko nari ndimo guhereza sima nyine hejuru, niyo mpamvu gikunda gukomereka nyine tu. Muri ino minsi uri gukora utahe, ko ubushize ubwo duherukana twabonaga byakomeye, uwari wagucumbikiye yari ari kukwirukana? Hari umutipe nyine muri iyi minsi wari uncumbikiye, ariko nawe yambwiye ngo nigende, kuko ngo nta mafaranga y'inzu ndimo kumuha, barabura ukuntu yiza. Kurikira Souvenir na Fani TV. Yes, nongeye kuha ikaze bakunzi ba Souvenir na Fani TV. Uyu munsi nanone nagize amahirwe yo kuba naba ndi kumwe n'uyu musore wanyu cyangwa se uyu muhungu wanyu witwa Amatsiko. Musanze ahantu yari yibera ahantu mu kiyede. Ni nyuma y'uko twagiye tubona agenda aserera na bamwe mu bakobwa b'inshuti ze. Ubushize bwo muri ko twamusanganye n'umukobwa wari waramucumbikiye umwe, bivugwa ko ngo babanaga nk'umugabo n'umugore, nubwo bo baje kubihakana, ariko nabyo ndaje mbe nabimubazaho. Musanze ahantu ari kwikorera ikiyede, ku bw'amahirwe anyemera ko tugiye kuganira iminota mikeya, then nkamureka akikomereza akazi ke. Matsiko, bimeze bite? Amakuru ni meza, ariko ntabwo ari meza cyane bitewe n'ubuzima ndimo, kuko ndimo ndababaje niko nabyita. N'umugiraneza wenda aba afite wenda uko yamfasha, yamfasha bitewe n'umutima we, kuko nimba narahindutse nkanava no mu butinganyi nkagira ute, sibyo? Bakabewe nabyo ndanabishimira n'abanyarwanda babigizemo uruhare. Ubu ngubu kuva uriya mugore twatandukana, ndimo kwikorera ikiyede, umpaye akazi k'ubukarani nkabukora, buri kimwe cyose ngenda gikora kugira ngo ndebe ko nabaho nkirarira ingangi, kuko nta mafaranga ndabona yo kuba nakodesha inzu. Duherukana n'ubundi ufite igikomere, n'ubu duhuye n'undi gikomere ugifite. Byagenze gute ese? Byarakomeye, cyaje kugukomerera kuki mbona n'ubundi kigihari? Kamera ugenda ukibereka. Iki gikomere, impamvu kikihari, nyine kiratonekara. Ureba iyo nikoreye nka beto, nikoreye igikarayi, hari igihe nyine gikuraho kikongera kikahashishura agakomera. Kandi ubonye ko nari ndimo guhereza sima nyine hejuru, niyo mpamvu gikunda gukomereka nyine tu. Muri ino minsi uri gukora utahe, ko ubushize ubwo duherukana twabonaga byakomeye, uwari wagucumbikiye yari ari kukwirukana? Hari umutipe nyine muri iyi minsi wari uncumbikiye, ariko nawe yambwiye ngo nigende, kuko ngo nta mafaranga y'inzu ndimo kumuha, barabura ukuntu yizanira abakobwa ngo baze kumusura, bahagera kandi bari buracyamara iminsi 3, ati ntabwo twakwizera umuntu usize hano, ati wenda ashobora kuba yadufata ku ngufu, bigatuma nk'umukobwa aza kumusura akatitahira. None nawe yanyirukanye nyine, agakapu ka nyina akabikije hariya hirya ku baturanyi. Nk'aha tugusanze, ahantu tugusanze ari imbere wari uri gukora ikiyede, iyo wakoze umunsi baguha angahe? Bampa 4000. 4000. Hanyuma 4000, ni hafi y'aho utuye se cyangwa utegamo? Oya, negamo akagare ka 600 turasa turasa. Amahirwe nabonye nuko inaho nabonye haba rwose amagare, ahantu bita mu Busanza, nabonye haba amagare kabisa. Hari amagare nyine saa sita, abandi bo baragenda bakajya resitora, ngenda ngenda nkagura irindazi, ni irindazi rya desa n'ibishyimbo bya turuwasa bihiye, babyita mitiyu. Ubundi njye akaba ari byo niri bune, nkakomeza ubuzima nyine, nkigira mu nikora ikiyede nta kibazo. Hari abantu ndetse bafite ibitekerezo bijya gusa nk'ibyanjye, n'ubundi imbere yaho nanjye nzi kubikubwiraho, ndakubwira ati se ko ufite famille mu cyaro, nk'uko wabonye ikiyede ukaba wabona tiketi, kuki utashobora gufata umwanya ngo utege ujye Nyabugogo gufata imodoka ube wasubira iwanyu, banza uyegeranye, then uzagaruke i Kigali wenda bamaze kubona aho kuba ndetse n'ubushobozi cyangwa n'akazi muri rusange? Impamvu ngewe nasubira mu rugo, mama na papa baba bafitanye amakimbirane. Papa agahora akubita mama, rero ngewe nkumva birambabaje. Njye nabuze ataho kugira ngo ngenge kuba mu cyaro, papa akubita mama, byazarangira nanjye mfashe umuhini nkamukubita ugasaba baramfunze. Rero ati bazicanira ubwabo ku giti cyabo, ariko ngewe nabirimo nta rwose, kuko nanjye ngira umujinya mubi pe. Kuko ndabyibuka papa yigeze no kumena radiyo ya Sonateke, nizaniye ikidiya mvuye kuvoma amajerekani, impamvu nabaye na mugufi natangiye gukora ibiceri kera. Warikoreraga bikagutsindagira. Bikantsinda, niyo mpamvu nabaye mugufi, sibyo? Noneho papa agakubita mama, twari dufite n'ikirombe cy'umucanga. Papa amafaranga yose abonye akayijyanira mu bandi bagore. Mama agasanga nyine arimo kujya guca inshuro, ubuzima bukagira bamwirukana akatujyana ahantu hose tukararana aho ngaho tubonye, uduhaye amazi tukanywa, uduhaye ibyo bishyimbo n'ibyo bijumba akadutekera. Hari ibintu by'ibidobo byazagamo amamesa bya kera, akaba azaza ibyo adutekeramo nyine by'ibinoza byari bimeze nk'amadebe, sibyo? Akadutekeramo ku gasozi tukarya. None atekereza agahinda mani mba mfite, mvuze iyo story mani ndababara mani. Ihangane wirira, kandi umugabo buriya nukomera. Murumva mani, atekereza ukuntu papa akubita mama mani, numva mu buzima njye ntabwo nasubira kubayo, sibyo? Niyo mpamvu ngiye kuba nataha, nagatashye iwacu ntabwo ari kure, ni 1520. Uturuka ngo mu cyaro hehe? Mu cyaro mani ni mu kagari kabiri Ngahagaye, intara y'Amajyepfo, umurenge ni uwa Cyeza mani, sibyo? Kugeraho ntabwo ari amafaranga menshi, ariko ubwo buzima nibwo ndimo kwanga ko najya muri gereza mani, kuko ntabwo papa yakubita mama ndeba. Ihangane kabisa, ntabwo byoroshye, ariko just nyine ihangane. Niyo mpamvu nemera nkababarira mu mujyi wa Kigali mani, mbona nyine bakamfata nk'umusazi, bitanu byavuye bakamfata nka mayibobo, nanjye ngira umujinya ubangutse. Muriya mudamu kujya nyirukane ninjye utashobotse pe, namushinze amakosa njye udashobotse, narabazanye n'icyaha ndacyemera pe, ariko namusabye imbabazi. Uba ufite gahunda wenda yo kuzamusaba imbabazi kugira ngo wenda ube wasubirayo, ko ubona ko yarakaye nyine kuba nyine warakutangiye uzana izo ndaya n'ibiki n'ibiki. Kumusaba imbabazi ntabwo byakunda, ko yihanganiye ibintu byinshi mwana, yihanganiye ibintu byinshi, ntabwo yapfa kunyemerera. Icyo yansaba cyose ubu nagikore, wenda akaba yambaye imbabazi, cyangwa wenda wumva ufite umutima wenda ko yamakazi niyo ukaba ari ko mu rugo nkaba nagakora nta kibazo. Bakunzi ba Souvenir na Fani TV rero, inama ubona ko rukasi ihindutse aho twari turi, bibaye ngombwa ko badusaba ko twahinduka kubera ko hari ngo boss wabo yari agiye kuhaza, ngo kandi ntabwo aba akeneye kubona ibintu by'amakamera biza mu kibanza cye. Rero duhisemo kuba twahindura lokasiyo twayihagararira hano, niyo mpamvu mubona nyine amarokasiyo asa nkaho ahindutse. Hanyuma rero Matsiko, wenda tuvuye ku bibazo bijyanye n'ubuzima bwawe, numvishe inkuru ko ejo bundi wari uri Nyabugogo, ngo witwa buri kantu ngo aza kuhaza ahura n'ibibazo byinshi. Ndavuga ni kuko nakubonye ariko kubera ko wari wabonaga umutekano umeze nabi, ndabatereka nzagushake ubimbwire. Ubundi iriya gahunda ya buri kantu hariya iramanuka ye, cyangwa se nabiriya nabonye bashaka kumukubita, byari bigenze gute? Ukuntu byagenze, nari ndi hariya Nyabugogo ahazwi nko kuri Equity, nangiye kugurayo agapira. Noneho ubwo buri kantu aza n'imodoka n'amakamera, afite n'umukameramani. Yari yitwaye. Nabonye ejo ndabonye na perimi. Yari yitwaye mu kamodoka k'umukara ari kumwe n'umukameramani. Kameramani we yari yamukuyemo arimo kugenda nyine afotora. Noneho ageze hariya kuri bariya bapyesi na bariya bagura amakorogate, asohokamo kwa kundi igira ngo ni umusitari ni icyamamare. Abyati kuki ngo muba murimo kuzunguza muzi ko babiciye. Bamututse ku babyeyi bana baramushima. Ari bo babwira ngo kubera iki se ngo barimo kuzunguza barabiciye, wenda agira ngo wenda yibonere inkuru nyine, yibonere wenda bakomeza mu kamere, wenda bereka abanyarwanda wenda ko barimo basanga ni nk'akavuroge baba bari gukora. Ebana bamushite bamubwira ati kuri umusitari ntabwo byavanguza utwivange muri business uducya ibyo bikamera. Baranamutera amabuye, bamutera za korogate, bamutera uburoso, abapyesi bazana imyenda bakaza bamukubita abantu, bamubwira ati n'iki kimodoka twakimenagura nubwo cyavanga. Byabaye ngombwa ko umusekirite urinda kuri banke kuri Equity ariwe waje kubera afite imbunda, ahita ameka ati mwituka umuntu nimba ari ababye murimo gucuruza bitemewe, ntabwo mwakabati twebwe ntabwo tubyanze ko turimo gucuruza bitemewe, ariko kucya dushyiraho kamera twebwe twamugiye ko dushaka kamera, urumva? Njye arababwira ati ko se ngo ntabwo munzi ko ndi umusitari, noneho akababwira ngo ntabwo munzi ko mvuga ngo yererererere. Ibyo se nabyo yarabivuga. Ni ukuri ko Imana yarabivuze, ntabwo bari inkuru ntabwo ari ibikabyo, ntabwo ari ibikabyo nyine. Yavuze ati harimo abantu batamuzi bamwe, ko kandi abantu benshi akantu bamuziho ni kari akantu avuga afite icupa arimo kuvuga inkuru, akenshi niko kantu bamuziho. Icupa ni buri ngo n'ubuyifite, ariko ni urimo afite ikaye nyine nose se uvuga kari akaboro. Niko yese ababwira ati wenda nimba bamwe mutanzi mbabwira wenda akantu abenshi banziho, bambwiye ati ibyo ntabwo bitureba kuri iki kimodoka ahangaha. Sekirite amubwira ati aho bakumenera imodoka ahantu Banyabugogo barasaze, ivanemo akawe karenge wigendere. Umusekirite abwira abanoza abo ngabo bazunguzaye kuko baramuzi bamwumvira, ati mumureke agende atakongera gukamera. Bamujimije kamera kunoza ku mbaraga, kamera arayizimya, ubundi avanamo aka karenge arigendera. Hakurya ngende kambabwiye n'abasitari bose, nimba uzi ko uri umusitari wigenda uratisha ngo ufite izina, ntabwo ariko abantu bose babishimiye ko uri umusitari. Nawe ariko uri umusitari Matsiko. Nimba ndi umusitari si ngende ndimo gukubitwa nari umusitari, si yo mpamvu nabaye mugufi se. Ariko nanone tubona turetse ibyo kuba bugufi, ntekereza ko impamvu wowe binagorana ari uko nawe mba mbona discipline yawe iri hasi. Ariko ubu ngubu nisubiye mwana, ubuzima bwaranyigishije kuburara, kubwirirwa. Ubu ngubu njye maze kumenya isomo. Buriya bavuga ngo aho nari mvuye nakoraga akazi mu rugo, nari maze kurengwa, ibiryo bikindimo numva ko ngiye no so nyuma ndakwitagaho neza, nyitagaho ntacyo namushinze. Ariko ubu ngubu ureba, ariko nzasaba wenda Nyamabondo imbabazi, nzajyana namupfukamire ashaka kuba yansubiza wenda mu kazi ko mu rugo, kuko ntacyo namwibye nta n'ikijo nigize kumpamagara. Mubwira ubuzima mbayeho harambye cyagiye ubwo duherukana kuri uriya mukobwa arekanye amasaha iby'umugore natwaye n'iby'umugabo n'iby'umugore. Iyo wibye umugore n'ubundi nigeze kuba wibye n'umugabo, n'ibyo by'umugore sibyo. Ariko njyewe namubwije ukuri, nahamagaye ndirega avuga ati njyewe ndemera ikosa natwaye n'ibintu by'umugore byose ndacyabifite, ntabyo ndagurisha de n'agasanga ndacyakambaye, nzabisubizayo mbimuhe wenda basi azambabura, wenda abe yansubiza ki mu kazi ko mu rugo. Nagiye numva inkuru zawe nyinshi, wenda ni nawe ubwo banyitamo yo kubikubazaho, wajya ugerageza ngo kwiyahura, iki cyagutumaga ushaka kwiyahura, ukiyambura ubuzima? Bya bintu byo kwiyahura nanjye ntabwo yabaga ari njyewe, babizi harimo abantu benshi nyine babizi ko nayo ndwaye virusi itera sida. Ariko uracyayirwaye n'ubundi? Oya, nariye kubera iyo urya nkubwire souvenir ntabwo urayirwara. Oya, buretse niwo ubyivugiye, sida ntabwo irabonerwa urukingo ngo ikire. Icyakora ashobora kuguha imiti ikugabanyiriza ubukana, ukabana n'ubwandu bwayo. Oya, ibinini iyo ubyubarije ukubariza imiti nk'uko bayo gutegetse, sida iragenda, sida urayibura. Nimaze kwipimisha ahantu hanze hose.